Ibikorwa byakozwe n'ingabo z'igihugu ndetse na polisi ni ibikorwa bijyanye no kubaka amashuri ibyumba 10 ndetse hubakwa icyumba cy'umukobwa, hubakwa ibiro bihuriweho, harimo sale y'abarimu ndetse harimo n'ibiro by'abayobozi b'ishuri, ndetse hubakwa na science laboratory nziza. Kwa engineer Ndagijimana akaba ari njyewe site engineer, tukaba turimo kubaka amashuri ya Kigese TSS. Ikigo kikaba cyari kihasanzwe, ariko kubera ikibazo cy'ubucucike ku bufatanye ingabo z'igihugu, polisi y'u Rwanda n'abaturage, hakaba harateganyijwe igikorwa cyo kubaka andi mashuri kugira ngo hagabanywe ubwo bucucike. Ibikorwa byakozwe n'ingabo z'igihugu ndetse na polisi ni ibikorwa bijyanye no kubaka amashuri ibyumba 10 ndetse hubakwa icyumba cy'umukobwa, hubakwa ibiro bihuriweho, harimo sale y'abarimu ndetse harimo n'ibiro by'abayobozi b'ishuri, ndetse hubakwa na science laboratory nziza. Mu by'ukuri tubona yuko yakemuye ikibazo twari dufite hano mu kigo cya Kigese TSS ndetse no bwihero 26. Ndasoza nshimira imbere na mbere Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Paul Kagame, tugashimira ingabo z'u Rwanda ndetse na polisi uburyo begera abaturage mu bikorwa bakora. Abaturage natwe bikaba byatugezeho, mu by'ukuri bigiye kudufasha cyane mu myigire ndetse n'imyigishirize ndetse n'isuku, ku buryo bizadufasha mu iterambere rya buri munsi. Twaritabiriye nk'abafundi, tuza hano dufatikanyije na engineer abariho twereka ibikorwa dukora. Tubikora vuba. Amasezerano twagiranye nabo, umushahara batubwiye barawuduhewodora ku gihe, kandi ayo mafaranga twakuyemo natwe yabashije, kubera ko yaje neza, yabashije kugira icyo atumarira. Twagize ukwizigama, ubejo heza irahari, nta kibazo, nta madeni dufite. Ikindi, abana ku ishuri turabarihira nta kibazo. Mituweli nayo ubungubu turi mu mbere batanze mituweli dufashijwe n'aka kazi. Kandi ikindi tuzi neza nuko twagiye duhura n'abantu batandukanye bava hirya no hino, tubifashijwemo nuko igihugu cyacu gifite umutekano, ndetse n'ingabo na polisi zatekereje ko twahuranga twubaka igihugu cyacu. Twari mu bihe bibi, dufite ubukene, mwaka kagari dufite ubukene, imvura imeze nabi. Tugize amahirwe bahazana projet yo kubaka amashuri, tubyungukiramo. Ubu turizigama mu matsinda, ejo heza turayitanga, nta kibazo cy'ubukene dufite. Umukunzi wa The Quick Times News wakanze subscribe, reka ngushimire cyane. Wowe utarakanda nawe, iki nicyo gihe ngukande, ubundi tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye tuba tukugezaho 5 kuri 5. Aha ni mu karere ka Kamonyi, ni ibikorwa bikomeye cyane kandi by'indashyikirwa bigenda bikorwa n'ingabo z'u Rwanda RDF, bikomeje kugenda bikorwa, kandi izi ngabo z'u Rwanda zikomeje kugaragaza uruhare rwazo mu iterambere n'imibereho myiza y'abaturage binyuze muri ibi bikorwa n'ubundi bagenda bakora ku bufasha batanga mu bikorwa bitandukanye by'iterambere. Ni igikorwa kigenda kiba mu duce tugiye dutandukanye tw'igihugu. Ikintu n'aka kanya turiho tureba ni igikorwa cyo kubaka ikigo cy'amashuri. Ari ikibazo cy'ubucucike, ariko kuri uyu munsi nko mwagiye mubyumva, bifatanyije n'umundi n'abaturage ndetse n'ubuyobozi bw'ikigo kubaka ikigo, bakacyongerera ubushobozi ko hari ikibazo cy'ubucucike. Bongereye umubare w'amashuri, ibigo by'amashuri, ibyumba by'amashuri biri ara muri kiriya kigo. N'ubundi ingabo z'u Rwanda zateguye kandi zigenda zinashyira mu bikorwa nyine iyi gahunda yo kwegera abaturage, igamije gushimangira umubano mwiza hagati y'abaturage n'inzego z'umutekano, ndetse no kugira uruhare rufatika mu iterambere ry'imibereho yabo ya buri munsi. Iki gikorwa kigaragaramo ibikorwa bitandukanye, birimo kubaka inzu z'abatishoboye, gusana imihanda y'imidugudu, gufasha mu kubaka amashuri nk'iki gikorwa cyakozwe uyu munsi nabashyire mwagiye mureba mbere, ndetse no gutanga umusanzu mu bikorwa by'isuku n'iterambere rusange. Abaturage bagenda babivuga, mwagiye mubabona bari kubaka.
bavuga ko iyi gahunda ibafatiye runini cyane ndetse ifite n'akamaro kanini kuko ibafasha kubona ibikorwa remezo byari bikenewe, bikongera ubufatanye n'ubwizerane hagati yabo n'ingabo z'igihugu. Mu kiganiro mwagiye mwumva umuturage yagiye avuga nk'akarere ka Kamonyi n'ubundi yagaragaje ko bishimiye cyane kubona ingabo z'u Rwanda zitagarukira gusa mu kurinda umutekano, ahubwo zinagira uruhare mu iterambere ryabo rya buri munsi, cyane ko bavuga ko ikibazo cy'ubushobozi bukene biba bitoroshye, ariko ingabo z'u Rwanda zigerageza kuba zabafasha muri ibi byose baba barimo, bakaba babona ibikorwa remezo bibafasha mu gutera imbere kwabo. Nibyo biba byagiye bitangaza rero, ubwo twe tuba tubakurikiraniye kugira ngo ibintu bigende neza. Ingabo z'u Rwanda zo zivuga ko ibi bikorwa biri mu nshingano zazo zo gukorana n'abaturage, kuko umutekano nyawo udashobora kubaho hatabayeho iterambere n'imibereho myiza y'abaturage. Zishimangira ko gukorana n'abaturage mu bikorwa by'iterambere ari imwe mu nzira zubaka icyerekezo ndetse n'icyizere, zikongera ubumwe bw'igihugu kandi zigafasha mu kurwanya ibibazo byose byahungabanya umutekano. Muri rusange abaturage n'inzego z'umutekano bahuriza ku kuba iyi gahunda ari ingenzi cyane kuko ituma habaho ubufatanye burambye bugamije kubaka igihugu gitekanye kandi giteye imbere. Biteganyijwe ko iyi gahunda izakomeza no mu tundi turere, ndetse siho gusa yabanjirize mwagiye munabikurikira The Quick Times News. Ni gahunda ihoraho kandi ingabo z'u Rwanda zigenda zikora ibikorwa bigiye bitandukanye mu nce z'igihugu, ndetse na polisi nabo mujya muyibona mu bikorwa bigiye bitandukanye. Ingabo z'u Rwanda zo zivuga ko zizakomeza gufatanya n'abaturage mu bikorwa bitandukanye bigamije iterambere. Navuga ngo ni ikintu cyiza ku ngabo z'u Rwanda kumanuka bakegera abaturage bakabafasha muri ibi bikorwa biba bigiye bitandukanye. Navuga ngo biba ari byiza cyane kandi binatuma abaturage babiyumvamo, usibye no kuba bavuga ngo harabaho kuganira nyine ibindi bigiye bitandukanye, bituma n'abaturage biyumvamo ingabo z'u Rwanda ndetse ingabo z'igihugu, cyane ko mu myaka yagiye ishira umuntu yakuvuga ngo njyewe ubundi natangiye gutinyuka abasirikare, ingabo z'u Rwanda muri iyi myaka ya vuba. Abantu ba mbere batinyaga ingabo z'u Rwanda, ariko kugeza kuri ubu ibikorwa bigenda bibegereza abaturage, baba bapanze byo kujya bakora ibikorwa bigiye bitandukanye, bituma abaturage babiyumvamo no kuba banatanga amakuru ku bijyanye n'umutekano bikoroha cyane. Navuga ngo ni ikintu cyiza rero, navuga ngo ni igikorwa cyiza ku ngabo z'u Rwanda ku mpande zose, ibintu ari byiza cyane kandi navuga ngo bakomerezaho kandi tuba tubashyigikiye cyane. Ubwo nuko bimeze rero, nuko bimeze, ni ibikorwa bizakomeza kugenda bikorwa mu duce tugiye dutandukanye. Ubwo namwe mudukurikira nibaza muri utwo duce muzabane nabo kandi muzakorane kugira ngo ibikorwa remezo bikomeze kwaguka. Niba ari gahunda y'isuku bajemo bikorwe neza, niba ari imihanda yaje gukorwa bikorwe neza kandi muzahabe. Ntago baba baje ngo babikore bonyine, baba bakeneye amaboko yanyu kugira ngo mubane neza kandi igikorwa kigende neza. Komeza ukanda subscribe kuri The Quick Times News kandi ubane natwe mu biganiro bigiye bitandukanye. Ikindi nuko twe tubakunda cyane, muhahe muronke kandi Imana ibarinde cyane mu byo mukora byose. Ibikorwa byakozwe n'ingabo z'igihugu ndetse na polisi ni ibikorwa bijyanye no kubaka amashuri ibyumba 10, ndetse hubakwa icyumba cy'umukobwa, hubakwa ibiro bihuriweho, harimo sale y'abarimu ndetse harimo n'ibiro by'abayobozi b'ishuri, ndetse hubakwa na science laboratory nziza.